Intangiriro igice cya 27. Yakobo ahabwa umugisha wari ugenewe Ezawu. Izaki ageze mu zabukuru arahuma. Umunsi umwe ahamagara Ezawu umuhungu we w'imfura ati: "Mwana wanjye." Ezawu aramusubiza ati: "Karame." Izaki aramubwira ati: "Dore ndashaje kandi sinzi igihe nzapfira. Fata umuheto wawe n'imyambi ujye mu ishyamba maze umpigire umuhigo. Hanyuma untekere inyama ziryoshye nk'uko nzikunda, uzinzaniye nzirye mbone kuguha umugisha ntarapfa." Igihe Izaki yavuganaga n'umuhungu we Ezawu, Rebeka yarumvaga. Ezawu ajya mu ishyamba guhiga, maze Rebeka abwira umuhungu we Yakobo ati: "Numvise so abwira Ezawu mukuru wawe ati: jya guhiga maze untekere inyama ziryoshye ndye, nguhere umugisha imbere y'Uhoraho ntarapfa." Rebeka arakomeza ati: "None rero mwana wanjye, umva icyo nkubwira. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene babiri b'imishishe, maze ntekere se inyama ziryoshye nk'uko azikunda. Hanyuma uze kuzimushyira arye, maze aguhe umugisha atarapfa." Yakobo asubiza nyina ati: "Mukuru wanjye Ezawu afite ubwoya bwinshi, naho jye ntabwo mfite. Data nankorakora arantahura, amenye ko namuriganyije, bityo amvume aho kumpa umugisha." Nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, uwo muvumo uzampame nakuvuma. None nyumvira gusa unzanire abo bana b'ihene." Yakobo agenza atyo, maze nyina ateka inyama ziryoshye nk'uko Izaki yazikundaga. Hanyuma Rebeka afata imyambaro myiza imfura ye Ezawu yari yaramubikije, ayambika Yakobo. Amwambika n'impu za za hene ku bikonjo no ku ijosi ahatari ubwoya. Nuko amuha inyama ziryoshye n'umugati yari yateguye. Yakobo ajya aho se ari, aramuhamagara ati: "Data." Izaki aramusubiza ati: "Ndakwitaba mwana wanjye. Uri nde?" Yakobo aramusubiza ati: "Ndi Ezawu imfura yawe. Nakoze ibyo wambwiye, none icara urye ku muhigo nkuzaniye maze umpe umugisha." Izaki aramusubiza ati: "Kutebutse mwana wanjye." Yakobo aramusubiza ati: "Uhoraho Imana yawe yamfashije." Izaki abwira Yakobo ati: "Mwana wanjye, igira hino ngukoreho numve ko uri umwana wanjye Ezawu koko." Aramwegera, Izaki aramukorakora, aribaza ati: "Ko numva ijwi ari irya Yakobo, ariko ibikonjo bikaba ari ibya Ezawu." Bimubera urujijo kuko ibikonjo bya Yakobo byari biriho ubwoya nk'ibya Ezawu. Ataramuha umugisha aramubaza ati: "Ese koko uri umwana wanjye Ezawu?" Yakobo aramusubiza ati: "Ndi we." Izaki aramubwira ati: "Mwana wanjye, ngaburira ndye maze nguhe umugisha." Aramuhereza ararya, amuzanira na divayi aranywa. Nuko Izaki aramubwira ati: "Mwana wanjye, igira hino nsome." Yakobo aramwegera aramusoma. Izaki yumva impumuro y'imyambaro ya Ezawu, aha Yakobo umugisha agira ati: "Mbega ukuntu umuhungu wanjye ahumura neza, ahumura nk'umurima Uhoraho yahaye kurumbuka. Imana isomye imirima yawe, iha ubutaka kurumbuka, ikugwiriza ingano na divayi. Andi moko uzayategeke, andi mahanga azagupfukamire. Abavandimwe bawe uzabatware, bene nyoko bazagupfukamire. Abazakuvuma bazavumwe, abazagusabira umugisha bazahabwa umugisha." Ezawu atakambira se ngo amuhe umugisha. Ubwo Yakobo yasohokaga amaze guhabwa umugisha na Izaki, nibwo umuvandimwe we Ezawu yavuye guhiga. Ezawu nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se, aramubwira ati: "Data, icara urye ku muhigo nkuzaniye maze umpe umugisha." Se aramubaza ati: "Uri nde?" Aramusubiza ati: "Ndi imfura yawe Ezawu." Izaki ahinda umushyitsi cyane, aramubaza ati: "Niba ari wowe se, ninde wanzaniye umuhigo mu mwanya ushize? Nariye ku byo yanzaniye byose, maze muha umugisha kandi nta cyabihindura." Ezawu yumvise amagambo ya se, arashavura acura umuborogo, aramutakambira ati: "Data, nanjye mpa umugisha." Izaki aramubwira ati: "Umuvandimwe wawe yanshyizeho uburiganya, muha umugisha wari ukugenewe." Ezawu aravuga ati: "Ubu ni ubwa kabiri Yakobo andiganya. Yewe ni koko izina ni ry'umuntu, yanjyaniye ubutware, none antwariye n'umugisha." Yongera kubaza se. ati nta mugisha wansigiye? Izaki aramusubiza ati ntawe mwana wanjye, dore nahaye Yakobo kuzagutwara, n'abavandimwe be bose bazamuhakwaho. Namuhaye no kuzatungwa n'ingano na divayi. Ezawu akomeza kwinginga se ati mbese koko nta wundi mugisha ufite? Data, nanjye mpa umugisha. Nuko Ezawu araturika ararira. Izaki aramubwira ati dore uzatura kure y'ubutaka burumbuka, uzatura ahagwengeye nk'agasi. Uzabeshwaho n'inkota yawe, uzaba n'umugaragu w'umuvandimwe wawe. Ariko numugomera uzivana mu buja. Ezawu ashaka kwica Yakobo. Nuko Ezawu arwara inzika umuvandimwe we Yakobo, amuziza ko se yamuhaye umugisha. Yaribwiye ati data ari hafi gupfa, ibyo kumushyingura nibirangira nzahita nica Yakobo. Rebeka amenya imigambi ya Ezawu umuhungu we w'imfura, ahamagara Yakobo aramubwira ati dore umuvandimwe wawe Ezawu agiye kwihimura kwice. None mwana wanjye umva icyo nkubwira, hungira kwa musaza wanjye Labani utuye i Harani. Uzaba ugumyeyo kugeza igihe Ezawu azashirira uburakari, akibagirwa ibyo wamugiriye, nibwo nzagutumaho ugaruke. Sinifuza kubaburira icyarimwe. Izaki yohereza Yakobo kwa Labani. Rebeka abwira Izaki ati iby'abakazana banjye b'Abahetikazi birandambiye. Yakobo nawe aramutse ashatse umugeni muri iki gihugu, agahinda ntikambeshaho.